Kongeye kuba ikaze abadukurikiye kuri Eshuri TV. Eshuri TV ni YouTube channel ibagezaho amasomo agiye atandukanye n'ibiganiro bitandukanye byose bishingiye ku ikoranabuhanga. Imaze gucikwa n'iki kiganiro kiraza kuba ari powerful cyangwa se kiraza kubagirira umumaro. Baraza gusobanukirwamo byinshi bitandukanye mutari muzi ese mwari muzi ariko wenda muze tuze kubyibukiranyaho. Turaza guhera rero kuri generation ya mbere, computer generation, first generation. First generation ya computer yatangiye 1940 kugeza 1956. Aha muri iki gihe hakoreshwaga uburyo buri electronic, hari system twita cyangwa se device ya vacuum tube niyo twifashishaga yifashishwaga mu buryo bwa computing kese mu buryo bwo kubaka system za mudasobwa. Iyi generation yamaze igihe kingana n'imyaka 16 ikaba yarakoreshwaga na vacuum tube nka circuit. Murabyumva ni iyi computer muri iyi generation yabanje uko mwabyumvise ko yamaze igihe cy'imyaka 16 yari computer yabaga yubakiwe ahantu hanini ikoresha suruse za energy nyinshi cyangwa se amashanyarazi kugira ngo ifunctione cyangwa se ibiri gukora hasabwaga n'umubare munini w'abantu bagiye batandukanye kugira ngo ibashe gukora. Ariko it was helpful, yarafashaga cyane ko bigaragazwa ko yakoreshwaga n'ama institute atandukanye ariko ari nini kubera system ya vacuum tube. Generation ya kabiri ni generation yaje ari improvement ibaye ikomeye cyase habayeho impinduka zikomeye kuko yatangiye mu 1957 kugeza 1963. Habayeho guhindura none hava muri system ya vacuum tube hajyaho transistor. Transistor niyo yabaye change cyase impinduka ikomeye mu generation yose kuko havuyeho system yo gukoresha vacuum tube tujya muri system ya transistor aho ibintu byatangiye kugenda byoroha. Ya computer yari nini yafataga espace nini itangira kugabanuka mu ngano iba smaller and cheap, iba ntoya kandi igenda ihenduka. Aha noneho ama institute cyase ibigo bitandukanye byikorera cyase by'amareta atandukanye yatangiye kugenda ayikoresha kuko yari yamaze kuba ihendukamo iba ntoyamo idakonsoma umuriro cyane cyangwa se suruse za energy amashanyarazi akonsomwa n'iyi computer muri generation ya kabiri yari yagabanutse. Hanyuma ikindi kintu cy'ingenzi cyabayeho nuko muri iyi generation yamaze igihe cy'imyaka 7 habayeho impinduka zikomeye kuko iyi transistor uburyo bwo gukoresha izi computer za tuvuye muri vacuum tube tutangiye gukoresha za transistor habonetsemo noneho no gukonsomwa gukeya kese amashanyarazi agendaga yabaye make noneho no gushyuha biragabanuka n'ingano igenda igabanuka. Murumva ko muri generation ya kabiri habayeho impinduka zikomeye uburyo bwakoreshwaga mu kubika amakuru kwa za mudasobwa zacu aho muri vacuum tube cyangwa se muri generation ya mbere twakoreshaga magnetic drum uburyo bwo bwa capacity bwo kubika storage bwo kubikamo amakuru cyangwa se data informations za computer bwa mbere. Muri generation ya kabiri ho twatangiye gukoresha uburyo bwa magnetic flux cyangwa se magnetic coil. No uburyo za disk zabashaga kubika amakuru yacu zabaye ntoya kandi zibasha kubika ibintu byinshi. Iyi generation rero ni generation yabaye
most powerful, most helpful for human being. Generation ya gatatu yatangiye igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itandatu na kane kugeza igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo irindwi na rimwe. Aha noneho niho twatangiye gukoresha integrated circuits. Integrated circuits nkuko twagiye tubyiga mu masomo atandukanye kuri Eshuri TV tureba components cyangwa se electronic components zitandukanye, passive and active components. Aha noneho muri generation ya gatatu twari twatangiye gukoresha integrated circuit. Izi circuits noneho zoroheje ibintu, zigenda zigabanya kuva kuri size iragabanuka, uburyo bwo gustoringa za capacity za informations cyangwa se ya makuru yabikwaga na mudasobwa nabwo buriyongera, kandi yongera kandi kuba smaller and cheaper, iba ntoya kandi yongera guhendukaho muri iyi generation. Hatangiye gukorwa amakompyuta atandukanye kandi ahendutse, noneho aho ibigo biciriritse n'abantu ku giti cyabo babasha gutangira kugura za kompyuta bakazikoresha mu buryo bugiye butandukanye, mu buryo bwo kubika amakuru se, mu buryo bwo kubika donc gukora imirimo itandukanye babikesheje izi mudasobwa zo muri generation ya gatatu, babasha gukora ibyo bintu byose, ikabasha kwihuta mu mikorere yayo, ikabasha kubika ibintu byinshi, ikabasha kandi ntinashyuhe ntinakonsome. Urumva integrated circuit hari habayeho noneho embedded, kwegeranya composer electronic cyangwa electronic components bazigira nyinshi mu kintu gitoya cyangwa bazihuriza hamwe bigatuma ubushyuhe bugabanuka, bigatuma iba ntoya, bigatuma n'imikorere yayo iba myiza kurushaho. Generation ya kane, fourth generation ya computer, iyi ngiyi yo noneho yaje ari rurangiza. Yaje urumva kuva kuri generation ya mbere, kuva kuri vacuum tube kujya kuri transistor kujya kuri integrated circuit, noneho haje microprocessor muri generation ya kane. Iyi generation yatangiye igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo irindwi na kabiri kugeza ibihumbi bibiri na cumi kuzamura. Aha noneho twari twavuye muri za urugendo mwarwumvise ko byagiye bigenda, noneho tugeza kuri microprocessor. Microprocessor mwumvamo amagambo abiri, harimo micro na processor, processing parts cyangwa se processing device. Ariko micro ishatse kuvuga tubishyize mu mibare ni 10 power minus 6, ni ukuvuga ni ugendeye kuri inite imwe ni kugabanya inshuro esheshatu umanukamo, donc ni 10 power minus 6 mu Kinyarwanda biragoye kubishakira, ariko ni ukuvuga ngo ni nto cyane mu ngero fatizo zisanzwe ugereranyije na inite imwe, ni nto cyane. Bivuze ngo noneho za integrated circuits bya bindi byose twakoreshaga uko urugendo rwagenze mwarwumvise, noneho twari tugeze mu rwego rwo gukoresha microprocessor CPU muri magambo ahini. Iyi generation rero niyo twabonye computer zibasha kugendanwa mu ntoki, computer zijya mu mabag umuture, donc iba ntoya, irahenduka kandi ikora mu buryo bwo hejuru, ikabasha kubika ibintu byinshi cyane, ikabasha gukoreshwa ibintu byinshi, functions nyinshi zitandukanye, ndetse mu gihe at the same time mu gihe kimwe. Iyi generation ya mudasobwa yaje ari igisubizo cy'ibibazo by'ikiremwa muntu muri tekinoloji cyangwa se mu bijyanye n'ikoranabuhanga, kuko
twatangiye kujya tuyigendana, twatangiye kujya tubana nayo mu buzima busanzwe, ukabasha gusevingaho utuntu, ukabasha gukoreraho akazi kawe, rimwe na rimwe ukabasha gukora n'akazi utari ku kazi, ukabasha gukoresha computer cyangwa se mudasobwa yawe uri mu rugo, ugakora akazi nk'uko bikwiriye. Ni urugendo rutari rworoshye kuva mu 1940 kugeza 1972. Aha ngaha niho impinduramatwara cyangwa se generation ya computer yagaragaje umuvuduko ukomeye. Nibwo twatangiye kubona izi computer nto cyane kandi zikora ibintu biri avance cyangwa se ibintu biri ku rundi rwego. Generation ya gatanu ariyo generation turimo kuri ubu ngubu ni artificial intelligence. Noneho niho tuzareba amarobo, uburyo bw'amarobo. Tuzabazanira umutumirwa w'umuhanga muri ibi bya artificial intelligence adufashe kumenya isi noneho y'amarobo. Donc technologie tugezeho ni artificial intelligence. Noneho niho tuzareba amarobo, uburyo bw'amarobo. Tuzabazanira umutumirwa w'umuhanga muri ibi bya artificial intelligence adufashe kumenya isi noneho y'amarobo. Donc technologie tugezeho amarobo, uburyo bw'amarobo. Tuzabazanira umutumirwa w'umuhanga muri ibi bya artificial intelligence adufashe kumenya isi noneho y'amarobo. Donc technologie tugezeho za computer zageze kuri generation ya artificial intelligence amarobo, uburyo bw'amarobo. Tuzabazanira umutumirwa w'umuhanga muri ibi bya artificial intelligence adufashe kumenya isi noneho y'amarobo. Donc technologie tugezeho za computer zageze kuri generation ya artificial intelligence.